Reka tubaye kandi mfite abakunzi b'inyarwanda TV ndetse n'inyarwanda.com ni agace ka nyuma katudi Rwanda agace ka munani kagiye kubera hano mu mujyi wa Kigali mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali. Ni agace ka kilometero 90 navuga yuko ari nako gace karibuze gutanga umushyingi wegukanye turudi Rwanda ya 2024. Ni iminsi igera ku munani navuga ko abakinnyi bamaze bazenguruka mu bice bitandukanye by'igihugu kuva ku cyumweru ubwo abakinnyi bakinaga nka ma ekipe ndetse kugera ku wa mbere ubwo agace ka mbere ko mu muhanda kavaga imuhanga kerekeza mu karere ka Nyaruguru mu majyepfo y'u Rwanda. Batangira abakinnyi 94 hasigayemo abakinnyi 38 bagiye gukina agace ka nyuma. Navuga ko urumva ko abakinnyi bagera kuri hafi 26 bananiwe cyase byaje kugana kugira ngo basoze ino Tour du Rwanda. Yarimo abakinnyi bakomeye cyane, yarimo ama etape akomeye cyane, muri kanka etape yabereye mu Kinigi, muri kanka etape yabaye ubwo yaherwa kuri mo Kigali. Navuga ko na mu etape yaje kuba atanga itandukaniro muri rusange. Twarabanye tugiye kurebera hamwe cyasigiye kuri umukinnyi wegukana ino Tour du Rwanda uhereye ku gace ka mbere katwawe na Etamane ndetse no ku munsi w'ejo akaza kuba akegukana uwo bita Blackmore, akaba ari we ufite ibihe byiza bigeze aha ngaha. Tuza kureba niba aza gukomerezaho, tuza kureba nuko biza kugenda. Tuyareba ku ruhande rw'Abanyarwanda, turi n'uwo munsi wo twakongera kubona umukinnyi wa kabiri ubona etape muri Tour du Rwanda ya 2022 n'igice kimwe nyuma ya Mugisha Moise waje kuba bikoreye 22 nabwo byari ku munsi wa nyuma. Turaza kureba niba twabona umukinnyi uza muri top 10 mu Banyarwanda nyuma yaho uwo bita Eric Karadio, akaba ari we mukinnyi nabwo akuhagaze neza mu Banyarwanda aho bajye gukina gace ka nyuma ari ku mwanya wa 15 arushwa iminota 4:20 n'umukinnyi wa mbere. Nimuze kujya kure, reka tuze kubana muri rusange. Nababwira nti mukomeze mukurikire igare muri rusange. Nishimwe Olivier Dembaba kuri kamera ni Karikeza. Twabanye mu gihe cy'icyumweru ndetse n'Abanyarwanda mwarabanye muri rusange, reka twakire gace ka nyuma. Ni mano mio ni muchi kwa na babi. Oh, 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 o
kukutana kwa inchi moja Rwanda. Sogea barabarani uone kwa macho yako. Na bahungu bi watu baje na bakobwa bi watu babukere. Yeah, we really gotta have fun. You don't really wanna miss what you know, what you know. Wamagare, wamagare, irushanwa, irushanwa tu. Huku nikorera mu mucyori tane mama huku abasigana bibi huku bitandukanye bahurira mu gihugu cyatuganye basigana bana rebu byiza kabwo bahaba bare bibirori nyabyo muri Afrika ro hirye yo ikurikira wa kuri internet na za televiziyo bigamije guteza imbere ryo sigarwa mu Rwanda no kwisi abifite imano nkiyo ni mucikwe nababiri. Terima kasih.